Muraho murakoma amashyo, gira amata n'abo kuyanywa. Ikaze ku Mateka Nyarwanda, ndi Rwigaba rwa Nkwakuzi, inshuti nyanshuti. Kera habaye umugabo Ndebe, akaba umukungu kandi akagira inshuti eshatu yitaga iz'amagara. Umunsi umwe yenga inzoga atumira abe bose na za nshuti ze, baranywa baranezerwa. Bamaze kwizihirwa, umwe muri bo witwaga Nzamuramba arahaguruka ati: "Ndagukunda, none nguhaye inka." Abari aho bose bamukurira ubwatsi. Bukeye wa mugabo ashaka kugerageza inshuti ze, yica ihene ayihambira mu kirago. Bugorobye yikorera ya ntumba, aragenda no ku nshuti ye Nzamuramba ati: "Ngize ibyago, nishe umuntu, none ndagira ngo umperekeze tujye kumuta mu ruzi cyangwa mu gihuru utaraye, kuko bimenyekanye nanjye napfa." Nzamuramba ngo abyumve ariyumvira, yibuka ibyo yavuze, niko kumusubiza ati: "Umugore wanjye ntahari, none rero ntabwo nakwisigira urugo n'abana. Genda urebe undi waguherekeza, njye simbonetse." Ndeba rita mu gutwi, araboneza no kuba Mudatenguha, amutekereza ibyamubayeho byose. Mudatenguha agira ubwoba, ahinda umushyitsi ati: "Nibadufata bazatwica twembi nta kubaza, kandi njye nzaba ndengana. None rero mugenzi wanjye, umugore wanjye ari ku nda, none sinamusiga wenyine, umbabarire." Ndeba akomeza urugendo no kwa Mutunamuka atizeraga nk'uko yizeraga ba bandi babiri babanaga ko yamutumaga ntiyange. Amaze kumutekereza ibyamugwiriye, undi abyumva vuba, aramusubiza ati: "Hogi tugende, sinsura no mu nzu umugore atambaza ngo ibyo ni ibiki." Bashyira nzira, baragenda bikoreye ya ntumbi. Bageze mu ishyamba ry'inzitane, Mutunamuka ati: "Reka tumujugunye aha, nta muntu uzamubona, nanamubona ntazamenya uwamwishe." Undi ati: "Komeza gato." Bigira imbere baratura. Ndeba atekereza Mutunamuka ukuri kose, amwereka ya ntumbi, undi asanga koko ni ihene. Aho bahindukiriye banezerewe, Ndeba akoranya bene wabo maze ababwira ukuntu yagiraga inshuti ze, agasanga inshuti nyanshuti ari Mutunamuka. Amugororera inka baribanira, atandukana na ba bandi bamukundaga urumamo. Inshuti nyakuri ibonera mu byago. Uwo utabonye mu isiza ntazagutere mu isakara. Inshuti nyakuri, inshuti nyanshuti igukunda ibihe byose. Urukundo rw'urumamo rugeraho rukigaragaza. Urukundo rugororerwa ni urutajya rugoragora. Urakoze cyane kuba ukunda imigani. Waduterega mu bitugu usangiza abandi kuri iyi migani wamaze kumenya kuri uru rubuga rwacu. Nanone wadutera igikumwe hasi kuri subscribe, kuzajya no kuri like. Naho mu yindi migani.